La ove non chi a lei, a ti kote me tuve, a ti kote ki kasi, se le so manye, se ossa lo ki manye, la pane pa ka tuve, no ade non ki guti, a ki jala non ki si kre, ola, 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 ola. Bakumpera amashyi menshi y'urufaya, impundu ziturwe, biganza bigirira ubwewe. Utambuka uramutse abana maze uhe ikaze umukwe mu muryango. Ati mwana wanjye Shekina, urakoze kunyambika ikamba ry'ababyeyi, unyeretse ko ntareze runtu ahubwo nareze gipfura, umesheje ishema mu bandi babyeyi. Ati nawe mwana wanjye nguhaye ikaze mu muryango, uri umwe mu banjye, uri umukwe ariko ukaba n'umuhungu wanjye. Ndagira ngo mama ahagarare hagati y'umukwe n'umugeni. Dushima Imana. Mama ndagukunda kandi nzagukunda iteka, uri ntagereranwa, warakoze mubyeyi. Si ibyo gusa mama, ukwiriye igikombe kuko wabaye ntagereranwa mu buzima bwanjye, ndagukunda. Muvandimwe Dismazi Kagira Imana nshuti Ndahiro, nta kindi narenzaho, nagira ngo gusa ataba ari jyewe utanga umugeni jyenyine kandi umukobwa ari umuryango. Yego. Naho ubundi mu by'ukuri umuryango wa Mayuru Lazare uhagarariye muri imfura, muri imfura, kandi umuryango wa Mahoro uziranye n'umuryango wa Mayuru Lazare. Yego. Ubwo rero abana babo kubashyingira ngira ngo ni amavuta mu mata, ni byiza. None rero mu izina ry'umuryango wa Mahoro twemereye umugeni. Yakoze cyane. Amwana nambe hafi mwina mama. Yako nshuti mubyeyi Ndahiro, Imana igira neza cyane. Waje wasenze wowe rwose biragaragara. Kandi iyi Imana yadukijije izidukiza byose, itukiza nibe n'amagambo ata muvandimwe. Bakuru baciye umugani burya ngo akanwa kavuze inka ngo ntikarara amata. Iyi nzoga rero, inzoga niyo gushima. Gushima ko nguhaye umugeni? Yego, ariko gukura ubwatsi. Gukura ubwatsi. Ndagushimiye rwose, ndagutambiye, ndagusekeye, uzaduhorere gutya. Ariko singuhaye inkwano. Oya, oya rwose. Ariko nabyo yaravuze ati uramutse azifite nazo. Reka batanga ku no kubona ubuntu bibaho. Mbangiye rero kukugodoza aho ngaho. Yaravuze umugabo ati ntizi ishati ntuntizi sheria, reka inkwano rwose, ahubwo ndagusaba ngoshe ngukwera. Ndumva aricyo nagusaba mubyeyi. Ukwa rero kwacu niko kwanyu. Yego. Kandi aho ukomoka ndahazi, naho nkomoka urahazi. Si ugushaka umusore w'ibizigira. Ngambwira niba mbeshye. Ntabwo beshe, ntabwo uzubesha, ariko hari bigenda bihinduka. Ibihe burya ni Ibyo birya iminsi bikayimara. Ibihe birya iminsi bikayimara. Iby'imijugujugu ibihe biza bigenda bibihindura, ibyo twakoraga hakaba ibihinduka tukajyana n'ibigezweho. Tukajyana n'ibigezweho. Yego. None se ubwo turahindura umuco? Ntabwo duhindura umuco rwose, ikidahinduka ni umuco. Ruse yari imico itari myiza niyo ihinduka, ariko iwacu imico yacu ni myiza ntabwo irahindukamo. Ubwo hasigaye uwa Beka. Uwa Beka nawo ni umuco. Nawe iby'umusore bizigira byavuyeho. Yego. Ibyo twabaye tubisubitseho gatoya, reka turebe nimba bizongera kugaruka. Ubwo nongeye gushaka abasore bizigira kugira ngo bakore bya bindi tuzi twakoraga, niba byarahindutse rero mbwira none icyo dukora kindi. Yego data. Urakoze cyane rero. Tuza rero tuva mu rugo, musaza mukuru Buhiga yaduhaye inyambo, aratubwira ati mugiye ku nshuti muvandimwe Mahoro, hari n'umubyeyi. Burya umugeni ngo asabishwa inzoga ariko agakobwa inyambo. Ati ngizi ni inyambo rero, nibamara kubemerera umugeni mubakwere. Inyambo twazizanye, tugeze hirya mu rwuri rw'iwacu tuhasanga abasore b'iwawe bari mu rwuri ku biraro by'iwawe, turobo tutijya muri zitambukana, reka tuzisiga hano mu zindi. Nitugera mu ruhara turabwira muvandimwe umubyeyi Ndahiro aje kugira abasore bajane n'abacu bagende bagere hariya mu kiraro bazibereke. Urumva rero yuko inka zawe zikwiye kari, zikwiye keza, Shekina barazishimye. Agahora ushima data. Ndagira ngo umuryango rero wanjye w'amahoro dufashe gushimira inkwano bakwerekanire. Urumva ko bavugize impundu? Nazumvise rwose. Kuko inkwano zawe impundu. Nazumvise rwose. Kuko inkwano zawe zishimwe. Yego rakagira Imana. Ahubwo niba kongera impundu hano nabo ko badushimiye inkwano. None rero muvandimwe, umuhungu wawe muheruka kera yarakiragira inyana, ubu ngo bashobora kuba baragira za nyina. Akaba ari nayo mpamvu waje kumushakira umufasha, agira ngo rero aze, niba mwazanye, niba kandi utamuzanye nabyo bitubwire. Bifuzaga ko tware muramutsa. Ntabwo nari kuza umuryango wa Buhiga ungana utya ngo musige umuhungu wanje Claude twazanye. Reka rero Claude nabo muri kumwe muze umuryango wo kwa Mahoro barabashaka, barabakeneye kubabona rwose no kubaramutsa, kugira ngo babahe n'ibyicaro babateguriye. Munyemerere twongere duhuze ibiganza maze dushimire ababyeyi ikiganiro cyiza bagiranye. Murakoze, murakagira Imana. Ati umuhungu wanjye rero utambuke uza ababyeyi bakuramutse ubashimire, kandi nabo bagushime ko wabengutse umuryango mwiza, ndetse uyu munsi bakaba bagushyingiye, mbabarire, bagukuyeho izina ryo kuba umuhungu, ubu wiswe umugabo. Mu murishyo mwiza n'amajwi arata inkotanyi umukera rutimirana umukore mu ikotaniro rya Behizi akaba igihangange ibizigira n'amaboko arangana bamubyaye. Ndagira ngo rero nsabe abaje bagaragiye Jean Claude iburyo n'ibumoso kuva ku ruhembe no kubikokora mutere intambwe nk'ebyiri musubira inyuma. Murakabaho murakabyara. Ndagira ngo nongere nsabe mvuna abandi atere intambwe nk'eshanu asatira aba babyeyi. Nguyu inkotanyi y'umukera rwa rutimira ngo umukorere umukotaniro ry'abahizi ngo umuheto w'impangara kumwe ngo no rucogoza nzovu zawugeze kimagare mu kinyagarangara bunanura. Mubyeyi wanjye rero, mubyeyi Ndahiro, nguyu mukwe ubu muryango wambwiye ngo mfata akanya keza mbwire umwana atambuke maze umwakire mu muryango. Unyemere rero uduhere mvuna abandi ikaze mu muryango. Ndabona Claude yarakuze, ni nayo mpamvu twishimiye kumuha umukobwa wacu. Turakwakiriye rero Claude, umuryango w'amahoro urakwishimiye kandi uragukunda. Tuguhaye ikaze mu muryango wacu. Burya iyo wabyaye umukobwa uba wabyaye n'umuhungu, wabyaye umuhungu nawe akaba yabyaye n'umukobwa. Ubu rero uri umuhungu wacu kandi uri umukwe wacu. Mu Gifaransa ho rwose cyangwa mu Cyongereza nibo babivuga neza. Si ukuba mwiza, si ukuba gusa umukobwa wawe yabacu yaragukunze nawe waramukunze, ahubwo natwe tukwise beau fils, umuhungu wacu mwiza kari mu muryango. Ndagira ngo twongere duhuze ibiganza dushimire umubyeyi ati mwana wacu mvuna abandi uhawe ikaze mu muryango, ububaye umukwe w'umuryango, bya byicaro byiza bihabwa abakwe urabikwiriye. Ndagira ngo rero utere intambwe wowe n'abakugaragiye, bamwe bagane iburyo bw'uru ruganiriro abandi bagane ibumoso bw'uru ruganiriro, maze nawe uteke ijabiro. Ndagira ngo rero atarashyikira ibyimbo bye maze nongere musabe iriya nkoni yaje yitwaje ayishyikirize uwaje amugaragiye, maze uhindukire urebe iburyo bwawe ubanze ushimire uyu muryango, ushimira ababyeyi bahagurutse bakaza kugusabira umugeni, baguha amashyi n'impundu, bagukuyeho ijambo cyangwa izina ryo kwitwa umuhungu ukaba witwa umugabo. Ndagira ngo wongere uhindukire urebe ibumoso bwawe, uzamura ibiganza ushimire uyu muryango ugize ati tuguhaye ikaze iwacu kandi ukuweho izina umuhungu ubaye umukwe w'umuryango, maze nkundire wicare ugubwe neza mu muryango. Mubyeyi wanjye rero, mubyeyi Ndahiro, ndagira ngo ugume wiganirire n'umubyeyi Buhiga muri iki gitaramo cyacu, tugume kwizihirwa. Umuvandimwe Dismas. Karame data. Mbonye Claude? Yego. Twamushimye kandi turamukunda. Uragahora ushima nshuti. Ubwo rero ngira ngo ubwo nawe ufite icyo gusaba. Nawe urabyumva. Ariko ntacyo nkwibutsa. Urabyumva rero. Rero muvandimwe Ndahiro, buriya mu by'ukuri kuko abakuru babivuga batagasoze kamanutse nk'akazamuka indi, kandi Claude buriya rero ngo akasozi kamanutse nk'akazamuka indi. Yego. Niko babivuga iwanyu? Yego. Burya ubanza wambeshye. Ntabwo nakubeshye. Twe bavuga agasozi kamanutse inka kazamuka umugeni, none wowe uvuze ngo kazamuka indi. Burya umugeni n'inka burya birasa. Uranze wayo hakurya tu. Noneho buriya Claude rero Agira ibinyegezi cyane kandi azaseka neza, ariko buriya hari ikikibura. Buriya rero ngo ati ntarabona karire sinabasha guseka. None rero mubyeyi mwiza, niba karire Shekina yaba ari hafi, yaza natwe tukamubona tukamuramutsa, akaja gusanga umukunzi we hariya muri kiriya cyicaro cyiza. Ngira ngo urabyumva nawe, izina ni ry'umuntu. Yego, aracyategura uruhimbi, yicare ategereze. Yego, atekanye kuko twamumuhaye, ariko ntabwo azayirukanka kandi agifite gutegura uruhimbi, afite ibyo agikora, mutegereze araza. Turatuje rwose, nta mpungenge. Nakubwiye ko kwa Mahoro nta mpungenge, turatuje rwose, turatuje nta kibazo. Ahubwo bawe bamukubitira ingoma hariya, ariko atuje. Ndagira ngo twongere duhuze ibiganza dushimire ababyeyi. Ati mwana wanjye mukiza, ngutume ubwire mushiki wawe nikarire, koko abana b'iwacu n'abasusurutsa ruhimbi bagira imirimo y'abaranga kandi barezwe na ba nyirasenge. Umubwire anyaruke maze ababyeyi babonereho bamuramutse, ariko yihugike n'utwo turimo. Yongeye ati wa murishyo mwiza wakira umukwe w'umuryango. Tuze gusaba Joshua ndetse n'itsinda mu majwi meza baduhere ikaze umukwe w'umuryango, maze nanjye ngere mu kirambi ndebe mushiki wanjye mubwire yigire bugufi. Ahubwo rero numvise ko bimbereye intore, numva ikondera ritsikimba n'igitwenge cy'urumene. Amashyi mama ndinda nanjye, cyo ni igitaramo cy'inzovu ndende, n'igisagara cy'ingabo nziza, bararabibukaho bavukama. Yendinda nanjye ndaje naramane n'amagaju, ndaje naramane n'amasonga, turare twogeze inzovu ndende mama. Numva ikondera ritsikimba, numva ikondera ritsikimba n'igitwenge cy'urumenesha mama ndinda. Numva ikondera ritsikimba, numva ikondera ritsikimba n'igitwenge cy'urumenesha mama ndinda nanjye ndaje naramane n'amasonga, ndaje naramane n'amagaju, turare twogeze inzovu ndende mama. Kondera numva ikondera ritsiki, yego ye, numva ikondera cy'urumenesha mama ndinda. Aye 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 aye, terikowe dukesha igitarami, inkera ya none yahari w'inganji. Aye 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 aye, terikowe dukesha igitarami, inkera ya none yahariwe. Umutinyirwa cyose umutware w'imanzi, rwasomanzi rudakorerwa, na runyange runyangira nduru, muzima zizira. Aye aye, amata y'ababyeyi urayasize, wemeye gukamisha yo. Dore uduhaye umwaka kwiniwe amatage n'irungu amashyi. Wakuze uteteshwa n'abakubya yutozwa n'indahemuka basaza bawe. Dore iyo ugiye kwini wacu we tuzahora tugukumbura. Twese tuti urabeho nyamibwa ikeye we uwamwiza uduteye irungu nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano. Urabeho we urabeho nyamibwa ikeye we uwamwiza uduteye irungu nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano. Amashyi menshi cyane. Maze mu ngundire tuvuge ngo iyo avuka ntitumuhe impundu z'ababyeyi, ahubwo rero maze iyo agiye ntizivuga urwunge impundu cyane. Ye nimumurangamire sineye igitego kwini wacu ababyeyi bagutanze. Nujya ukumbura ujya unyaruka na mwana ucuka iwabo. Iyo avuka nimumuhe impundu z'ababyeyi, maze yagiye ntizivuga urwunge impundu cyane. Ye nibakurangamire. Arakoze cyane Joshua mu majwi meza, indirimbo z'ibihozo n'ibisingizo biturwa abakobwa biwacu. Mubyeyi wanjye Ndahiro rero wagize uti wakure mushiki wawe mubwiraze mubwirize imfura zagendera umuryango wacu. Ndagira ngo unyakirire Shekina mubwire ababyeyi batugendereye. Mukobwa wanjye Imana iguhe umugisha cyane, turakwishimire kandi turagukunda. Umuryango ureba aha ngaha, imbaga y'imfura ureba no kubera wowe, ni igitaramo cyawe kuko uyu munsi ni uwawe na Claude. Uyu muryango uri kureba ni umuryango wa Mayuru Lazare ugaragiwe n'intore batoranije Dismas. Uyu musaza ubona niwe ugaragiye umuryango wose, kandi nta kindi cyamuzanye kwari kuza kugusaba, bagusabira umuhungu wabo Claude. Buriya yicaye hariya. Uyu ni umunsi w'ibyishimo, ni umunsi wawe na Claude. Uyu muryango rero nushaka uramutse kano kanya rwose ko n'uwawe. Aba rero twagutanze bagusabye kuko bagukunda, kandi umuryango wa Lazare ukaba uziranye n'umuryango w'amahoro. Si ubwa mbere, hari ba Nyagosenge nabo bariya, hari bande yande bari iwacu n'urujya n'uruza. None rero mon frère Dismas, umuryango wa Mayuru wagutumye ntabwo wibeshye gusaba Karire. Karire nguyu Keza Shekina, ngwino mukumurikire bose babireba ku manywa Nyaruhangari ko twamuguhaye wakoye uko mureba hariya yarangije kudukwera inkwano turazishima tuhita tugutanga twagutanze rwose kandi ntugire impungenge uri mu muryango mwiza umuryango w'imfura hasigaye nahawe mon frère Dismas. Mwamubonye? Mwamubonye Karire? Ze mwari muzi ko Karire ari nyina w'Amayuru? Bari mu ndahiro. Karire burya ni nyina w'Amayuru. Bisobanure neza. Neza rwose rwose. Iryo zina rero Mayuru nawe yakuriye mu muryango. Yego. Aho Karire akomoka. Urakoze cyane, ndagushimiye cyane muvandimwe. Buryo wasabye kwa Mahoro akaganira na Ndahiro ibintu bikagenda neza. Ntabwo dutanga twitangira itama rwose. Ndabibonye kabisa. Hasigaye rero umuryango wishimye. Reka rero ibyacu rero njyewe nawe tubisigira aha ngaha, tugasigira bagira urubuga rero bakadukorera ibindi bikurikira. Ariko ndagira ngo Claude we uracicaye. Uracicaye ntiwabonye ibiri hano wowe ntabwo. Ba ku giti dore umuntu nyakubyara ngwino usanganira uwawe wakunze, maze mugwe mu byano ibicuro byabacuraga bicururuke. Ndagira ngo nsabe Karire usanganire Claude, maze unkundire mugwe mu byano mushirana urukumbuzi. Ati Cedric urakoze kunshyikiriza ikiganza cya mushiki wawe. Imana iguha umugisha kunyakira nk'umukwe iwanyu, nk'abambaye beau-frère cyangwa nk'abambaye muramu wawe. Ati mushiki wanjye Keza, ugende utubere urugero, tubere ambassadrice aho ugiye, ugaragaza umuryango wacu ko wabyaye kandi wareze neza. Amashyi impunda bombi baramukanya. Ati icya gihe cyabaye kirekire, kwa kwifuza kwacu ababyeyi baguhaye umugisha, urukundo rwacu rugume rukure kandi rutohe, murakaho murakabyara. Ndagira ngo mwigire hari imbere ubwo mumaze kuramukanya, mwigire aho twese tubahanze amaso. Nze gusaba abashinzwe protocole baduhere abaje bagaragiye umukwe n'umugeni ibyicaro byiza, ababyeyi bamariza babereka ibyicaro byiza bagomba kwicaramo. Abasaza bakeza namwe mugane mufuka mu nguni z'uruganiriro namwe babereka ibyicaro byiza. Babana b'ibisage nabo abanyerekera ibyicaro byiza. Babyeyi beza rero, mfura mwese duteraniye muri uru ruganiriro. Iyo haba kera Claude abamwambitse umwishywa, ariko yagize ati unyemerere mu maso y'umuryango nkwambike iyi mpeta igaragaza urukundo ngukunda, kandi abahoraga bavunyisha ku bikingi by'iwanyu babwire ko nahugariye. Mumpera amashyi ashyikira iyi mpeta. Ati Keza Shekina, umpe izo ntoki zawe mpitemo urutoki rw'urutunda, maze nkwambike iyi mpeta nk'ikimenyetso cy'urukundo rutazigera rushira. Amashyi menshi cyane. Ati uguhara guhata rero ntabwo nguha iyi mpeta gusa, hari n'indabo nziza naguteguriye. Izi ndabo impumuro yazo n'ubwiza buzitatse birangana urwo nagukunze rutazigera rusaza, kandi ruzahora rutoshye nk'izi ndabo nahinze mu busitani bw'iwanjye. Ati urakoze wowe nakunze, urakoze kuba wemeye ko tubicyunga muryango tukaba duhuje imiryango yombi. Ndagira ngo hako gaseke nako bakampereye Jean Claude, wongere uhindukire izo ndabo Shekina nkundira zimpereye Marraine azimufashe, wongere wakire ngo guhara guhata n'ugusigara kunogereza. Yagize ati unyemerere nguhe n'aka gaseke mu maso y'umuryango, ntabwo gasobanura ibyo nakabaye nguha, ahubwo kaba ikimenyetso cy'ibyiza byinshi nzakugenera. Amashyi menshi cyane abana bahererekanya izi impano. Ntabwo rero impano ari izi gusa. Claude Shekina yambwiye ngo aramukunze aragukunda, ntabwo akurenza amaso. Twagiye Hakurya iriya misozi ko ariyo yabaye urwibutso mama we rw'urukundo twakundanye. Ese mwari we, ese mwari urarizwa n'iki we, ihorere mwiza wanjye. Ese mwari we, ese mwari urarizwa n'iki we, ihorere mwiza. Amaso y'umuryango n'imfura zateranye nawe hari impano nziza yaguteguriye. Ndagira ngo kagaseke keza Shekina yateguriye Claude abahagaze ku mpano, mundebere ya mpano nziza Shekina yateguriye Claude nayo muyinzanire tuyimushyikirize. Ndagira ngo izo ndabo uzimpere marraine mu gihe turi muri uyu muhango wo guhererekanya impano hagati y'umukwe n'umugeni. Ati Claude naragukunze nawe urankunda, ntabwo wampange ngo nkwime, nanjye naguteguriye aka gaseke nk'ikimenyetso, ntabwo gasobanura ibyo nakabaye nguha kuno munsi, ahubwo bibe ikimenyetso cy'ibyiza byinshi nzaguha. Babyeyi beza rero, nkuko nagize nti abana babaye icyungamuryango, bagira abababyara, bagira ababakesha ubukaka n'ubushongore, ingeso n'imyitwarire, uburere n'imico. Niyo mpamvu muri aka kanya tugira ngo dushimire ababyeyi, tubaha amashyi y'urwunge bo babyaye bagaheka akarusho bakarera neza. Ndagira ngo muri aka kanya keza rero nsabe umubyeyi papa wa Shekina, umubyeyi mwiza unyemerere, ntabwo nakabaye ngukura mu byimbo byawe, ariko usanganira umukwe umuhe ikaze mu muryango, ya mpano nziza yaguteguriye nayo ayigushyikirize. Mubyeyi mwiza rero unyemerere wigire juru maze usanganira abantu. Mu izina rya Shekina ndagira ngo nsabe Claude iyo ngofero igaragaza ubukaka n'ubushongore dushimiriye umubyeyi ko yabaye indongozi y'umuryango, akabinobwa akaba ku mukondo wabaye umuryango imbere, tumushimire tumuha amashyi maze nawe umwambike ingofero. Ndasaba umubyeyi yigira imbere asanganira abana mu byimbo byabo bamwambike ingofero. Amashyi menshi cyane. Ati mubyeyi mwiza turagushimira ko mwabyaye, ariko akarusho turabashimira ko mwareze neza. Wakire n'inkoni igaragaza ko wabaye indongozi y'umuryango, ugahagarara aho umubyeyi nyirizina umubyeyi mahoro yakabaye ahagaze. Imana yo mu ijuru iguhe kuramba ingoma ibihumbi n'ibihumbagiza. Ndagira ngo umubyeyi ahagarare hagati y'abana bombi maze ahindukire bafate ifoto y'urwibutso. Azakurinda amakuba yose, umushumba utaragirira ibihembo urimamya. Urakoze, urakaramba ingoma ibihumbi n'ibihumbagiza. Tuhawe ikaze mukwe mwiza, umwana wanjye nawe urakoze kuduhesha icyubahiro nk'ababyeyi. Ndagira ngo nsabe umubyeyi mama Shekina wigire juru maze umwana akunda gushimire mu mbaga nyamwinshi imfura zateranye yuko wabaye umubyeyi w'indashyikirwa ariko ukaba umurezi mwiza. Bakumpera amashyi menshi y'urufaya, impundu ziturwe, biganza bizira ubwewe. Utambuka uramutse abana maze uhe ikaze umukwe mu muryango. Ati mwana wanjye Shekina, urakoze kunyambika ikamba ry'ababyeyi, unyeretse ko ntareze runtu ahubwo nareze gipfura, umesheje ishema mu bandi babyeyi. Ati nawe mwana wanjye nguhaye ikaze mu muryango, uri umwe mu banjye, uri umukwe ariko ukaba n'umuhungu wanjye. Ndagira ngo mama ahagarare hagati y'umukwe n'umugeni. Uhagarare hagati y'umukwe n'umugeni maze uhindukire ufate iyi foto y'urwibutso. Bintera ishema kwitwa uwawe mama, uru rukundo ni wowe rukundo, uru rukundo. Ati mubyeyi mwiza urakabura ntikaboneke, uri nyina w'abantu, uri mutima mwiza, uri biganza bizira ubwega. Amashyi impundu zongere ziturwe umubyeyi wabyaye Karebe. Ndagira ngo muri aka kanya nabwo nagize nti abana babaye icyungamuryango bagira aho bavuka. Reka sabe umubyeyi wandusha abandi nawe yigireje urupapa maze tumushimire. Ndagira ngo kubw'impamvu abana mwigomwe mutere intambwe musanganire umubyeyi Charles maze tumushimire ko yabyaye kandi akarera neza. Umwiza wa mugashimbo nizabamureba. Ndagira ngo mvuna abandi ufate ikiganza keza agenda aramukanye aramutse ababyeyi maze n'impano nziza yageneye mu gituza cyawe nabona ubuturo. Mubyeyi mwiza turagushimira ko wabaye indongozi y'umuryango, turagushimiye ko wabaye ku rukondo rw'umuheto, wayoboye umuryango kandi uyobora heza, wahagaze aho ababyeyi bagomba kuba bahagaze, urera umuhungu nk'uyu nguyu uramukuza mu maso y'umuryango. Rero ndagira ngo uduhere ikaze umukazana mu muryango maze nawe abonera agushyikirize iyi nkoni n'ingofero igaragaza ubukaka n'ubushongore. Yagize ati mubyeyi ntabwo nagukora mu ruhanga, unyemerere iyi ngofero nyishyikirize uwo nitoranyirije, ayikunyambikire mu cyimbo cyanjye, agushimire ko nanjye ngushimire ko wabaye n'indashyikirwa. Ati mubyeyi mwiza iyi ni inkoni nziza tuguhaye igaragaza ko wabaye indongozi y'umuryango kandi wabaye imbere umuryango kandi ukawuyobora heza. Ndagira ngo umubyeyi ahagarare hagati y'abana bamufashe bafate ifoto y'urwibutso. Arakoze cyane, amashyi menshi cyane dushimire. Hari n'igiseke cyiza cyateguriwe mama, akabaha umubyeyi mwiza, umubyeyi wareze Jean Claude. Mumumpera amashyi umubyeyi mwiza. Ati uri nyampinga ukagira ubuntu, uri mutima mugari, uri ibiganza byiza bigabamariza, uri maboko atagira ubwega, umpere ikaze umukazana mu muryango. Ati keza tuguhaye ikaze iwacu, uzaze wisange mwana wacu, warakoze kubenguka umuryango wacu, warakoze kudukundira umwana, kandi natwe ubwuje iwacu tuzagutetesha. Ndagira ngo ababyeyi bombi bahagarare iburyo n'ibumoso, reka bahagarare hagati ntacyo bitwaye, maze bafate ifoto y'urwibutso. Murakoze cyane, basubira mu byimbo byabo. Jean Claude rero ntabwo yarezwe n'umubyeyi umwe. Ndagira ngo nongere nsabe umubyeyi wa Jean Claude nawe wundi yongera ahaguruke, nawe twongere tumushimire mu maso y'umuryango ko yabaye nawe umurezi mwiza. Mumpera amashyi. Mubyeyi mwiza turagushimira ko mwabyaye ariko akarusho imico, ubupfura, Umuryango wabengutse uyu muhungu nuko yabaye umuhungu w'indashyikirwa kandi abakesha uburere mubyeyi mwiza. Ndagira ngo nawe bakumpera amashyi iki giseke cyiza wateguriwe maze bakigushyikirize. Ndagira ngo uhagarare hagati y'umukwe n'umugeni maze mufate ifoto y'urwibutso. Nguyu w'Imana yahaye ubutware, nguyu w'Imana yahaye ubumanzi, ijya kumurema yari yarayimurota, ijya kumurema yamutatse imutanaga, ijya kumurema yamutana zinoza. Uwimana yahaye ubumanzi, ijya kumurema yari Amaze kwambikwa iri kamba ryo kuba ari umugabekazi akaba umubyeyi wareze neza, ndagira ngo mumumpere amashyi, impundu ziturwe nyina w'abantu. Uri biganza byiza bizira ubwega, uri mutima mugari wakira abarushye n'abaremerewe, twabona icyo kudushima kuri uno munsi. Uguhara guhata rero impano si izo gusa, ndagira ngo sabe umukaraza wacu akundira acutse. Babyeyi beza rero, Shekina yongera arambwira ati ntabwo ari ikamba ryonyine ndibuhu wambyaye, mfite umuvugo cyangwa ijambo ridasanzwe nifuza kumusangiza rimpora ku mutima, kandi uyu munsi ndibaza ari wo munsi nkwiriye kurimubwira. Ndagira ngo nsabe banzanire indi ntebe maze yicare amureba, akunda amushimire, amuvuga ibigwi, amuvuga ubwiza, amurate ububyeyi ko yabaye indashyikirwa. Uraho ngobyi yampetse, bere ryancyonkeje, mugongo wampetse, maboko yankikiye, maso yandebanye ubwuzu n'umunezero w'urukundo, ni wowe mvuga, ni wowe nahimbiye uyu muvugo, mubyeyi mwiza mama ndagukunda. Akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu, yewe ugifite ayo mahirwe yo kumugira, ba isoko y'umunezero we, ba impamvu y'ibyirato bye, mama ndagukunda. Burya koko uburere buruta ubuvuke, nahera hehe nshima ubwo wampaye ko ari ntagereranwa. Ubwo nariraga ati mpore kibondo, ubwo nakosaga ati egera hino mwana nkunda. Ibyo si byiza, nibi uri ntagereranwa mwiza wanjye mama ndagukunda. Wambereye data, umbera mama, umbera inshuti magara, umbera aho benshi bumvaga nangiye kuba imfubyi, ntiwatumye ngira agahinda ko kwitwa imfubyi, wambereye byose mama, ntacyo nakugereranya mwiza wanjye ndagukunda. Wambereye ibitugu ndiriraho, ibiganza byawe biba impozamarira yanjye, umunezero wanjye kubera inseko ya buri segonda, ibyirato byawe biba ko nakuze nkabaho nkurikiza uburere n'inama wampaga. Ikiruta byose amasengesho yawe ambera urufunguzo rw'umunezero n'amashimwe twica ahangaha dushima Imana. Mama ndagukunda kandi nzagukunda iteka, uri ntagereranwa, warakoze mubyeyi. Si ibyo gusa mama, ukwiriye igikombe kuko wabaye ntagereranywa mu buzima bwanjye. Ndagukunda. Ndumva aya mashyi adahagije, ahubwo amashyi aburufaya, impundu z'iburwunge. Dushimire Shekina wagize izi mbaraga, dushimire na mama ko yabyaye ariko akarusho akabareze neza. Shekina yagize ati mubyeyi wanjye ukwiriye igikombe, icyo gikombe kirahari. Ndagira ngo duhe amashyi icyo gikombe cy'umubyeyi. Twagiye nicaye ndeba hakurya iriya misozi ko ariyo yabaye urwibutso mama we rw'urukundo twakundanye. Ese mwari we, ese mwari urabizwa n'iki we, ihorere mwiza wanjye. Ndagira ngo rero Keza ufate ikiganza Jean Claude muganishe muri bya byimbo byiza, bya byicaro byiza wamugenewe mu muryango, mu cy'ibumoso bw'uruganiriro, iburyo, mu cy'iburyo niho hari uburyo bwiza bwo kugira ngo parrain na marraine baze babaherekeze. Ndaza gusaba abafite izimano ryiza Keza yifuje kuzimaniza Jean Claude mu muryango. Maria we.